Imana ikura mu cyabikishijanya n'imikomangoma. Amena. Ndi kurya inkoko. Amena. N'ingurube nayo nyibye. Urabonetse. Shingirana kandi na vase narayiriye muragira ngo umukiriya yisubireho pe. Ariko mama naguze ko nakuzaniraga kandi Amafaranga ndayakata. shingirana hano nibwo nyine wanga ndagusubiza vase bari kusigaranya icyatanu cyonyine. Nagiye ahantu bamagacupa ndakanywa nyine. shingana Yewe urangindisha shaka amafaranga yanjye ndaguhenjura pe. Oya none se wakwibeshya ukongera ukagira ntacyo ibyinshi nibishaka. uyu munani wawe n'umunani wanjye Tera metero rero. agiye kutunanira aratunaniye neza ya mwana uri gihe ahoraza
ngo nitumuhe umunani uramwana ko atari yakura nzagenda gupfa rwose nanjye nkuze shaka urugo ndagashima Imana rwose shaka urugo rwose ndikumva aratiyobeshye nkuze mwiriwe papa mwana mwiriwe mama mukuru wawe uriwe yego reba ikishasha papa ndikumva ashaka umunani wanjye ukawuma kuko ngiye shaka kwigira mu gihugu cya kure koko neza urabikomeze nk'umunani utari wakura koko nukuri ngewe ndikumva nkuze kandi n'umuntu urawugura namaze kumubona ngiye shaka kwigendera urahita unawugurisha neza ubu tuvugana n'umukiriya maze n'amafaranga nanayariyeho mwana wa dore murumuna wawe arananiranye genda unzanire isuka n'intuze uramwana ngiye kumushingira igiti muhe umunani ariko se papa yakubwiye ngo agiye kwe oya ibyo rwose ntabwo bindeba wabwira bawugwenda ndawugura ta amasaku y'inzoga n'amansi amafaranga ndayamutesha gosha tuyinzoga mukuru wanjye ndabihendura mukuru wanjye arahari hano reka mubwire nzanira agacupa ubundi mbaye mukuru none se bagaragu baje agacupa wabonye umwana kunaba ariko nyine suka vuba ngirira vuba nkadasanga bisubiyeho mu mabanga ndimo kubanza kubahakwaho ngirira vuba none se mama yi wari hehe kakacupa ka mama nawe kanzanire kanzanire kagacupa ka mama kuki cyana kiri hera ubwo irasambu ko nyishaka nasambu shaye ibigori mwawa iranda yanura papa nukuri mafaranga yugasamura ntanyongera nukuri kubera icyo usomye ubundi abantu badasangirira ku muheha wayahukuremo ngewe ntabwo papa ihanga ndanapfukamya ahubwo ndapfukamye ni ntabwo nanywera ku muheha wanywereyeho ngoreka gukuremo ariko sha mukuru wasongerera umere papa songerera umereze papa fragara ngayo bumaye basa nyine ndayinywa ngarutse ubwo nyibonye reka ngwino mwana we ngwino nkwereka ujya kumushingira ngayo mafaranga ari hehe umwana wanjye ko yatinzera mwiriwe bahano mwiriwe ko muri mu mahane se bimeze bitera oya nta mahana hari n'umwana unariye ariko ndabona hano murimo muranama ngiye kumuha umunani ndimo kwiyakira shingira hano none se uko ndaho bakubwiye ahantu ushingira nawe ariho ushingira si hano twari bavuze shingira na kandi na vase narayiriye muragira ngo umukiriya yisubireho pe ariko mama naguze ko nakuzaniraga akantu amafaranga ndayakata shingira na hano nibwo nyine wanga ndagusubiza vase bari kusigaranya icyatanu cyonyine nagiye ahantu bama agacupa ndakanywa nyine shingana yewe urangindisha shaka amafaranga yanjye ndaguhendura kaya none se wakwibeshya ukongera ukagira ntacyo ibyinshi nibishaka uyu munani wawe wanjye metero rero fata hano dore ni ukuva aha ngaha hose ukaza naho hose bahaye fata hariya pere aha naho hose bahaye 220 twavuganye se angahe katurena hano aha 250 saba uhagarike bacana buri ku nzoga y'abagabo shasika nta mafaranga nigendera ariko wa muntu asanzwe yanasize mehereza ni inzoga y'umunani pe bose hangana ni inzoga y'umwana w'umunani kanongere ncuruza turagira ngo shaka undi mukiriya ndayazi nyine zose wari wayabaza se mereza nigendere wari wayabaza mereza nigendere ndaruhenduye we sambu shayga nakuriye jewe barangirisha n'amafaranga gaje dore cyase gisiga bikanuye amaso naho umunani ntabwo umwanya wa murabe hongera ngiye mu gihugu cyawe utari wakura ngo ni mu
w'ikirara wagiye kwari umurage yawe awurya nabi yuzabasha kujana kandi ubayifuza ku giti
no kongera kurya ibisigazwa by'ingurube. Ubu ni uguhekenya ikimasa gusa. Haleluya. yarabuze arabonetse. Imana ikura mu cyambe ikicizanya n'imikomangoma. Amina. Ndi kurya inkoko. Amina. N'ingurube nayo nyibye. Urabonetse. Genda wicare unezerwe mu rugo kwa so. Imana yacu
Haleluya, haleluya. Amena. Yivuge. Yivuge sha. Amena. Yivuge sha. Kuma muri Yesu, kuma.